Hano abantu batubona, ariko uba Ase ninde? Urabona ari inde muntu? Hano Uri tuve tugenda abantu bataraza. Shakira tujye hano. Hano hari abantu. Abantu, ariko uri kubabona umuntu? Hano ngwino nyine tugire. Ngaho jya ujya umuco ujya ucunga. Tugire abantu umunota umwe ndahita nigira. Ye. Mama. Uyu ase wowe uturutse he? Uyu ni umukobwa wanjye. Mama. Wikwambara iyo kariso. Uyu ni mama wawe? Mwari mugiye gukora ibiki? Ntacyo. Ucyari wakwambara ikariso. Ntacyo ma. Yari arimo usanze yari agiye kugira Nari nje kwihagarika. Yari agiye Yari agiye kwihagarika. kwihagarika se ukamukuramo ikariso? Burya nari ndi kumucungira Oya ngo ma, hatagira nta umuntu. kintu cyabaye. Usanze umufashe. Oya, Oya. namucungiraga. Wikwiruka. Garukira wa muhungu. Garukira utabona ishyano. Mama, mureke akagenda. Garukira aho. Mama, mureke agende. Ndakwiyamye nawe. Iwe mama, reba ukuntu uhinduye umuntu w'abandi. Subize ko ariko mbigenza. Cyangwa Oya, ntabwo tugende, najyana tugende. nawe, ntabwo najyana nawe, ntabwo najyana nawe. Cyangwa Reba ukuntu ugize dutahe. ukuntu w'abandi, mama we. Mana we. Cyangwa tugende. Oya, ntabwo najyana nawe. Cyangwa aha. Ntabwo najyana nawe. Ndagutwara ku nabi. Ntabwo najyana nawe, reba ukuntu ugize umuntu. Dore abantu batangiye no kuza. Uyobewe ko ariko mbagenza, nari ndi mu rugo mbona yuko mugiye kuryamana. Cyangwa aha. Oya. Wawe se we. Wowe ni uwawe. Ariko niba umuntu Reba arize ukuntu tuza dutabara. ahinduye uriya muntu. Cyangwa Oya, ntabwo najyana nawe, mama. Ase reka umwana. Wawe se weho. Ese kujyana umwana no kurira. Reba ukuntu azi uriya muntu. Nawe mugeze kuriya. Nsanze agiye kundongorera umukobwa. Arabeshya, arabeshya, arabeshya mama. Samurongora. Ntabwo, oya. Ni uko utareba. N'ikarisi iri kubigaragaza, yari agiye kumurongora. Ubaye Uyu ni umukobwa Reba wanjye. ukuntu uriya muntu amugize. Ubaye kiriya ni igiki? Ubundi Mama, bariya uri niko umurozi, mbahindura, uri mbahindura Kiriya ni kuriya. igiki ba? Kiriya ni igiki? Mbahindura kuriya. Oya. Mugeze kuriya. Namwe mbahindure kose. Oya, reka reka reka. Ariko se Azi mama ese wamugize urumuri uko kwaje yari ariko umwana ameze. wawe, umwana wawe, reba ukuntu. Hanyuma mugiye nsanze bagiye kumwangiza. Oya. Ariko Oya. ntabwo Nta ubona cyangwa umwana. ubwo tugenda. Ubundi se rero Oya mama, ntabwo Oya, najyana nawe. Namwe ndabahindura kuriya. Oya, umva tukubwire rero. Uriya muntu Oya, uriya niba ari umusubiza umuntu. uko yari ameze. Usubiza uko yari ameze. Ninde umurongoye? Nsanze bagiye Oya, kumurongora. arabeshya. Ninde ubikoze? Arabeshya. Ninde ubikoze? Bari bakugize. Ureba kari agatipe mpinduye kuriya. Nose uriya yari umuntu. Yari umuntu nyine. Nawe Oya. muhindure kuriya. Reka reka. Ibyo Oya, ni ukubeshya. oya, ahubwo musubiza uko yari ameze. Ni ukubeshya, ntabwo yamugira Musubiza kuriya. uko yari ameze. Noneho namwe ujya kuzana Ntabwo wamugira kuriya. Uramusubiza uko yari ameze se? Arabeshya. Uramusubiza uko yari ameze? Namwe ndabahindura kuriya. Uramusubiza uko yari ameze? Inzira nigendere rero. Musubiza uko yari ameze. Namwe ndabahindura Bari kuriya. babyumvikanye. Musubiza uko yari ameze, musubiza uko yari ameze cyangwa Hanyuma se umuntu. ngiye ko nsanze bari kumwangiza. Ese hano ubundi atarageze mu gihe cyo kumwangiza yageze. Bari Mbere babyumvikanye. se tugende. Uriya muntu Oya, bazi witonze, uko yari ameze. witonze, witonze. Muvure, uri umurozi, uri umurozi. Uri umurozi. Wowe uraroga, uraroga ku manywa, uraroga ku manywa. Buriya namugira uko yari ameze. Wowe uraroga ku manywa. Wowe uraroga niba umukobwa wawe bamugiraga. Uzamwigirira se? Yego, yageze n'igihe cyo kugirana. Nanjye ari ibishoboka namugira. Uriya muntu umugira uko yari ameze. Kandi namwe ndabagira kuriya. Aka reka ni Oya, iterabwoba. oya, oya. Nimugira uko yari ameze se nyine. Urabikora cyane. Mama, mugira uko Ahubwo se yari mugira uko yari ameze nyine. Ngaho mureke se mbigenze bikore kubyara. nyine, bigire, bigire. Bikore. Dore tuguha mwitangiza. Ntabwo umukobwa wawe bamurongoye. Umva, icecekere, icecekere, icecekere. Buriya ndamuhinduye. Reka reka, oya. Buriya nawe mugire kuriya. Reka reka, siga uzi ko wa muntu ari umurozi. Cyangwa tugende wanjye. Twari tunamuzi. Wowe Uzongera kundebera ku mukobwa nzongera nkuhindure kuriya. Hano ni Ese ni wowe. wowe? Ese ni habaye. Habaye Habaye uzi ko umuntu wabaye umurozi. umuntu rw'uruvu ukuntu urumva Yewe. Looking to buy or sell a house or car? We're here to help. We are your trusted dealers. Contact us today for expert guidance. Sell faster, buy smarter.